Kababwire bene data, dufite ibyiringiro biduhagaze imbere. Ntabwo ibyiringiro byacu ari amazu, ntabwo ibyiringiro byacu ari ibingibi bahora baduhanurira ngo hari ibintezanya hari ibyikoze. Tumaze iminsi dufite ibyiringiro biduhagaze imbere. Ibyo byiringiro tubisanga ku 19 mu Heburayo 6 haravuga ngo ibyo byiringiro tubifite nk'igitsika umutima gikomeye kandi gishikamye kinjira hirya y'umwenda ukingiriza hera. Ibaze ni nkaho dufite umugozi uhagaze uri mu ijuru aho Imana iba ukomeza ubugingo bwawe n'umutima wawe. Ni ibyiringiro bifata umutima ntukuke umutima, kubera yuko twebwe turiho none n'ejo hazaza. Ntabwo twiringiye Kristo w'ibiryo n'amazu, twiringiye Kristo wa nyuma y'ubuzima, kuko nababaye mu isi nta kintu Yesu ubu kigaragara wabona Yesu yari afite mu isi gifatika. Icyo yari afite nicyo yaduhaye, amahoro Yesu yari afite niyo yaduhaye. Yo rero Imana ikuntumaho ngo nkubwire ngo wizere no kugira ngo Yesu nashimwe mwene data. Ni mwene so Emmanuel uwambaje mu kiganiro kikwibutsa ko byose bishobokera uwizeye. Kabangira ngo wegere inyakiramajwi yawe dufatanye gusangira ijambo ry'Imana yakize ku mutima. Tutaratangira reka dusenge Imana kugira ngo imitima yacu twese umwuka wera yimurikire, yaba ari nge yaba ari nawe, wumve icyo Imana igushakaho. Mwami Yesu, nemerera ngushimire uyu mwanya mwiza utanze ko wongeye kuduhuriza twese kuri radio Umucyo kuri amasaha 8 kugira ngo dusangire ubutunzi bw'ijambo ryawe. Tuzi neza ko ijambo ryawe ari ukuri kandi ko ari umutsima utunga umugenzi ujya mu ijuru. Turasengera bene data bose bateze amatwi kino kiganiro kugira ngo ubane natwe, kandi nanjye umwuka w'Imana abane nanjye muri uyu mwanya kugira ngo ngeze ubutumwa bwiza ku mitima yose igukeneye. Urakoze Mana mu izina rya Yesu, ugira neza kubitwemereye. Amen. Nshuti z'umusaraba, nkuko tumaze iminsi tubirebera hamwe, twasanze ikintu kimwe Yesu yabajije abigishwa be. Yarababaje ngo ese umwana w'umuntu nagaruka mu isi azasanga kwizera kugihari? Twaje kurebera hamwe rero tureba uko kwizera yavugaga ari ukuhi. Abo twatangiranye kino kiganiro twasanze hari ukwizera rusange, ukwizera karemano kudasaba gukizwa no kumenya Imana. Tuza kubona ukwizera umuntu ahabwa n'ijambo ry'Imana akaba umwana w'Imana agakizwa. Tuza kubona ukwizera Imana itanga nk'impano. Tuza no kubona ukwizera kw'abakiranutsi gutuma umuntu adakora icyaha, kwizera kunesha isi. Ariko twasanze mu Baheburayo ibice 10 umurongo wa 38 ahanditse ngo haracyasigaye igihe gito kandi uzaza ntabwo azatinda. Umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera, ariko nasubira inyuma ntabwo umutima wanjye uzamwishimira. Uwo mwanditsi yashoje avuga ngo ariko twebweho ntidufite gusubira inyuma ngo turimbuke, ahubwo dufite kwizera kugira ngo dusengire ubugingo bw'iteka. Aha nakwibutsa yuko rongewe ntabwo ndi umwigisha wigisha ibitangaza, kubera ko nasomye ijambo ry'Imana ryeruye muri Yohana ibice 20 umurongo waho wa 30. Menya neza ko icyatumye Yesu aza mu isi ko ari kugira ngo abamwizera bahabwe ubugingo bwinshi cyangwa se ubugingo buhoraho. Yaranditse Yohana ngo hariho n'indi bimenyetso byinshi Yesu yakoreye imbere y'abigishwa be byanditswe muri kino gitabo, ariko ibi byandikiwe kugira ngo mwizere yuko Yesu Kristo ari umwana w'Imana, kandi nimumwizera muhererwe ubugingo mu izina rye. No kuvuga yuko ibintu byose Imana ikorera umuntu wizeye twakwita ibitangaza cyangwa se imirimo y'amaboko y'Imana ibigambiriye kumureshya kugira ngo akomeze urugendo rumugeza mu gihugu cy'amasezerano. Aha twakwibukiranya yuko n'Abisiraheli bavuye muri Egiputa bavanywe n'imbaraga nyinshi, banyura mu nyanja itukura humutse nko ku butaka, batungwa n'Imana imyaka 40. Ntabwo byose Imana bikoreye kugira ngo bagwe mu butayu,
yabikuriye kugira ngo bibakomeze mu rugendo. Uyu mwanya rero nagira nkubwire ko na Yesu atigeze abyuka mu gitondo ajye kwigisha ibitangaza. Iyo usomye ijambo ry'Imana witonze neza, yigishaga amagambo y'ubwami bw'Imana, ariko anatuma intumwa ze ngo mujye mu mahanga yose mwigisha abantu ubutumwa bwiza. Ariko aravuga ngo hari ibimenyetso bizagendana namwe byo kwemeza abantu ko ari njye ubatumye. Muzakiza abarwayi mubarambitseho ibiganza, muzirukana abadayimoni mu izina ryanjye, ni mu ry'uburozi ntacyo buzabatwara. Ntabwo rero ibintu Imana ikorera twebwe ari ibyo kugira ngo igaragaze yuko abizera Imana bagomba kuba mu buzima bw'umunezero, ahubwo ibyo ikorera abera ni ukugira ngo badacika intege mu rugendo bagera aho bajya. Uyu munsi rero ndashaka kubwira isoko y'umunezero n'amahoro by'abanyakwizera. Isoko n'umunezero n'amahoro by'abanyakwizera. Twakwibukiranya ko kwizera nk'uko tubisanga muri Abaheburayo 11 umurongo waho wa mbere, ngo kwizera ni ukumenya rwose ibyiringiro udashidikanya ko bitazaba. Muri make, kwizera kwa gufite ibyiringiro. Kwizera ni ukumenya ibyiringirwa, ukizera ko bizaba. Ibyiringiro rero byo muri ubu buzima bibaho. Umuntu akizera muri ubu buzima ko azabaho, ko azatunga, ko azashaka, ko azagera ku bintu bikomeye. Ibyo ni ibyiringiro byo mu gihe cya none, kandi n'abadasenga iyo bagize ibitekerezo bihamye bagakora imishinga bagera ku buzima bw'aha mu isi. Ariko Pawulo yaravuze ngo niba muri ubu buzima twiringira Kristo gusa ngo tugaburire, tuba turabo kugirirwa impuhwe kuruta abandi bose. Umwanya rero reka nkubwire, kwizera kwawe ni ukwizera kugomba guhesha ibyiringiro n'amahoro. Iyo usomye mu Baroma 15 umurongo wa 13 haranditse ngo Imana nyiri ibyiringiro. Ndashaka kubabwira ko Imana ari ibitse ibyiringiro byose, niyo ifite ibyiringiro. Imana nyiri ibyiringiro ikuzuze, ibuzuza umunezero wose n'amahoro. Umva wa munyakwizera we, hari ibintu Imana yuzuza abafite kwizera kandi bafite ibyiringiro bizima. Yamwandikiye Pawulo yandikiye Abaroma arababwira ngo Imana nyiri ibyiringiro ibuzuze umunezero wose n'amahoro. Ni ibintu bibiri, ni umunezero wose n'amahoro. Ni ukuvuga ngo umunezero wose Imana irawugira. Umunezero isi idatanga, udatangwa n'amashuri, udatangwa naho wavutse, udatangwa nabo muziranye. Umunezero wose n'amahoro biheshwa no kwizera ngo Imana ibibuzuze. Kino kiganiro ndagira ngo usengere ubone amahoro n'umunezero biheshwa no kwizera. Ni uri uwizera ukaba ugufite kwizera kubyara umunezero n'amahoro. Ngo kugira ngo murusheho kwiringira mubiheshejwe n'imbaraga z'Umwuka Wera. Hari imbaraga z'Imana zifasha uwizeye kugira ngo yuzure umunezero n'amahoro abiheshejwe n'ijambo ry'Imana. Pawulo yandikiye Abatesalonike yabwiye ababwira neza yeruye, arababwira ngo mujye mumera nk'abafite ibyiringiro. Mu Rwanda yabandikiye ibice 13 yarababwiye ngo mutamera nk'abandi. Buriya dufite abantu badafite ibyiringiro. Ndagira ngo ubwire ngo uyu ugenda uri umugore ufite ibyiringiro, umukobwa ufite ibyiringiro, umusore ufite ibyiringiro, amahoro y'Imana atwarire mu bugingo bwawe, uyumva umunezero uje, kuko nyiri ibyiringiro byose wamwakiriye. Imana nyiri ibyiringiro byose warayakiriye. Yaranditse mu rwandiko yandikiye Abatesalonike rwa mbere ibice 4:13, ariko bene data dushaka ko mutamenya iby'abasinziriye, mutababara nk'abatagira ibyiringiro. Mwabyumvise, hari abantu batagira ibyiringiro, bafite iby'ubuzima kandi iby'ubuzima birashira. Ngaho ubwo twemeye ko Kristo yapfuye akazuka, aba ariko twizera yuko Imana izazana na Yesu n'abasinziriye muri we. Ni ukuvuga ngo kwizera kwacu ufite ibyiringiro biruta isi. Twebwe dufite uburyo dushobora kureba mu yindi si, twebwe tubaho dufite ubuzima bwo gukomeza kureba ngo nyuma ya none tuzongera kubaho. Abatagira ibyiringiro rero by'ejo hazaza bo barareba bakavuga bati turye tunywe twipfire. Ariko twebwe siko bimeze, dufite ibyiringiro. Pawulo arababwira ati rero mujye mumaranisha imibabaro kubwirana ayo magambo. Ndashaka kumenyesha ko yubabaye hari umuti umubabaro. Yaranditse mu murongo wa 17 ngo maze natwe bazabakiriho basigaye duhere ko tujyanwe nabo tuzamuwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere. Nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose mu murongo unezeza.
nuko mumaranishe imibabaro kubwirana ayo magambo. Mu magambo yose amara umubabaro ni ijambo rivuga ko Yesu azagaruka agatwara abamwizeye, abasinziriye bamwizeye, akabazura, n'abazaba bakiriho akabahindura. Ngibyo ibyiringiro bizima bidakoze isoni abizera bagira. Naho ibindi byo muri ubu buzima isi ishira no kwifuza kwayo. Nshuti y'umusaraba rero, ukwiye kugira amahoro n'umunezero byuzuye ubeshejwe no kwizera Kristo, kuko ufite ibyiringiro uretse bya none n'ejo hazaza. Pawulo abwira Timoteyo ngo kwitoza k'umubiri kugira umumaro muri bikeya, ari kwitoza mu mwuka kugira umumaro muri kino gihe no mu gihe kizaza. Rero ntabwo nigisha ibitangaza, ariko nigisha Imana itanga amahoro n'umunezero, ariko hari n'ibimenyetso bindi Imana itungisha abayizera. Nkwibutse ko abizera ni abaturage b'Imana batuye n'ahangaha mu isi. Iyo wizera Kristo umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, kwizera kuguhesha kudakora icyaha ngo ubeho. Niho kwizera Imana yantumye kukubwira. Niyo message, nibwo butumwa Imana yashyize mu mutima kino gihe, ni ukubwira ngo dushobora kubaho tudakora icyaha, turi mu isi yuzuye ibyaha, kubera ko twebwe ntitureba kubiboneka bya none, ahubwo turakubitaboneka. Petero yagiye kubwira itorero ryari mu buhungiro, mu rwa mbere yabandikiye igice cya mbere murongo wa 6-8, ababwiye ngo nicyo gituma mwishima nubwo ahari mwe mukwiye kumara igihe gito mubabazwa nibagerageza byinshi, ngo ababo nicyo gituma mwishima. Impamvu twishima kandi dufite bitugerageza ngo nukugira ngo kwizera kwacu kugaragare ko kurusha izahabu igiciro cyinshi, kandi ubwo izahabu ishira igeragereshwa umuriro. Kandi kugira ngo kwizera kwanyu kugaragare ko ari ukuri, amaherezo kuzabahesha ishimwe n'ubwiza n'icyubahiro ubwo Yesu Kristo azagaruka, uwo mukunda mutarabona. Kandi nubwo nanone mutamureba muramwizera, cyo gituma mwishima ibyishimo byiza bitavugwa, kuko muhabwa agakiza k'ubugingo bwanyu ku ngororano yanyu ariyo kwizera kwanyu. Waravuze ngo cyo gituma twishima nubwo kadukwiye kuba tubabaye. Ngaya amahoro, ngibi ibyishimo by'abantu bakijijwe. Ubundi umuntu ukijijwe by'ukuri hari ibyo bajya bita mu Gifaransa ngo ni avance. Akenshi ni ikintu umuntu ujye gukorera commande umuhaye. Amahoro Yesu atanga muri byavuze ngo amahoro Yesu ha abantu be ntagira akagero tarondoreka. Ikiza kubwira yuko kiri muri iyi nzira nuko ugira ibyiringiro bihesha ubugingo, kuburyo ugira amahoro ukanezerwa. Muri byarivuze yararirimbira avuga ngo ntereye umusozi ndaruha ndananirwa, ariko bambwiye ko Yesu azagaruka ndaruhuka. No kuvuga ngo igituma tutameze nk'abandi nuko inatari iwacu, turi abashyitsi n'abimukira. Bibiliya ikavuga ngo ufite ibyiringiro rero ngo ariboneza nk'uko waduhamagaye aboneye. Nkwibutse ko Imana yantumye kubwira abantu ngo mugire kwizera guhesha ubugingo, kwizera gutuma munesha isi mukanesha n'icyaha. Ibindi abisi barabifite. Ibyiringiro byacu rero nshuti y'umusaraba ni ibyiringiro byo mu ijuru. Ni ibyiringiro byo mu ijuru, ntabwo ari iby'inahangaha. Nshaka kubabwira ko dufite ibyiringiro bikomeye. Yandikira Abakolosayi Pawulo cyo cya 3:3-5 yaravuze ngo dushime Imana se umwami wacu Yesu Kristo uko tubasabiye iteka ryose. Ngo dushime Imana, uwo ni Pawulo wabwiraga Abakolosayi, ngo dushime Imana se umwami wacu Yesu Kristo uko tubasabiye iteka ryose. Umva impamvu rero ngo ajyashime Imana kubw'Abakolosayi. Nanjye unyemerere rwose nyishime Imana kubwawe kuko kwizera kwawe. Kuno ho kane yaravuze ngo kuko twumvise ibyo kwizera kwanyu mwizeye Kristo Yesu n'urukundo mukunda bera. Murongo 5 aravuga ngo kubw'ibyiringiro by'ibyo mwabikiwe mu ijuru, ibyo mwumvise kera mu ijambo ry'ukuri k'ubutumwa bwiza. Pawulo yajyaga ashima Imana amaze kumenya kwizera kw'Abakolosayi. Torero y'Ikolosayi ngo bagiraga ibintu bikomeye, ngo bahoraga bagira kwizera, bakagira n'urukundo, bagakunda n'abera, ngo kuko bari bafite ibyiringiro by'ibyo babikiwe mu ijuru. Ndashaka kukubwira rero iby'amaso atigeze kubona, iby'amatwi atigeze kumva, iby'umutima utatekereje, iby'abahanuzi batahanuye, ibyo ibitaba muri Amerika, muri Canada, muri Afurika, mu Burayi, muri Aziya n'ahandi, ibyo ni iby'Imana yabikiye abayikunda. Ndashaka kubwira ko rero abarokore bazima bagira umunezero nubwo barakwiye kugaragara ko bababaye. Nyemerera
kwizera kwawe kuguheshe ibyiringiro. Hari umuririmbyi yavuze ngo mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mu ijuru. Ubundi abatubanjirije ni igihe cyabahaga umunezero n'amahoro, ni ukwibuka yuko ari abashyitsi n'abimukira. Nkubwire rero, umuntu w'umushyitsi ntajya aruhanya, ntajya agorana. Iyi si muyibone nk'aho duhari ducumbitse, tuzahava nidusinzira ijwi rizatuzura rya Kristo uwo twiringiye tumaze kwizera. Kandi niba tuzaba tukiriho, Yesu naza azaduhindura tumusanganire mu kirere. Ndakubwira yuko rero uyu mukobwa yamaze gusabwa, umutima we awushyira kuri fiancé, ko bazabana kuruta aho aba. Natwe isi twayivukiyemo koko, ariko ijambo ry'Imana ryaragira turambagiza, turangije dukunda Yesu tutaramubonye. Niko Petero yavuze ngo kandi ubwo mukunda mutaramubona, ngo nubwo mutamureba ngo muramwizera. Nicyo gituma mwishimira ibyishimo byiza bitavugwa. Urumva dukunda Yesu tutaramubonye, icyo nicyo bita kwizera. Hari ikintu Imana yakoze gikomeye gikwiye kujya gituma wishima, kuko indirimbo y'Ijana iravuze ngo ngende umukristo, icyo ni ikintu gihumuriza umutima wanjye, ngo kinyibagiza n'ibyago byose. Tekereza kumva umuririmbyi aririmba ngo ngende umukristo, icyo ni ikintu. Sinzi urwego wagezeho mu bukristo bwawe, ntago mbiza, sinzi ahantu ugeze, ariko mbabwire ko muri Yesu hari ahantu umuntu agera. Umuririmbyi yigeze aririmba aravuga ngo kugeza ubwo nageze ahantu heza cyane ntazibagirwa ukundi, ngaha niho umutwaro wamvuye ku mugongo. Usomye mu Baroma usanga Pawulo yaranditse arababwira ngo nuko rero ubwo twatsindishijwe no kwizera dufite amahoro ku Mana. Umva igituma ugomba kugira ibyishimo, ni ukubera ko wabariwe ibyaha byawe, kandi Imana ikabiguha n'imbaraga zo gutsinda imbaraga z'icyaha cyagusanga. Ubwo twatsindishijwe no kwizera, wari uzi ko iyo wizeye Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, ukizera icyo Yesu yakoze, wakira kubabarirwa ibyaha gukomoka muri Kristo Yesu. Aravuga rero ngo iyo twatsindishijwe no kwizera tuba dufite amahoro ku Mana kubw'umwami wacu Yesu Kristo. Aravuga ngo uwo yadushyikirije umuntu dushikamyemo kubwo kwizera, yagadushikamyemo ubuntu bwo kwizera, ngo tubone uko twishimira ibyiringiro byo kuzabona ubwiza bw'Imana. Icyo bita kwizera ni igiki ku muntu w'Imana? Ni ugukunda Yesu utabonye. Yesu nta n'umwe wamubonye muri mwe, icyo mwabonye ni amafilime y'abakinnye inkuru za Yesu, ariko Yesu umunsi mwizeye yaraje atura muri twebwe. Bibiliya iravuga ngo mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu n'ijwi ryanjye agakingura nzinjira iwe dusangire. Umva nkubwire, umunsi wakiriye Kristo akinjira muri wowe, wakiriye n'ibyiringiro, wakira n'amahoro Yesu atanga. Kuko Yesu ajya kujya mu ijuru yaravuze ngo mbasigiye amahoro yanjye, amahoro yanjye ndayabahaye, ariko simbaha amahoro nk'ay'isi itanga. Bivuze yuko twebwe ibyishimo byacu n'amahoro yacu ntibikomoka ku byinaha, dufite aho tuvoma amahoro n'ibyishimo tubikura muri Kristo Yesu umwami wacu watwitangiye. Nshuti y'umusaraba rero, ibyiringiro byacu ni igitsikamutima. Igitsikamutima ni ikintu gikomeza umuntu ntako ku mutima. Burya mu bwato, abahanga mu bwato bavuga ko hari ibintu bagendana, haza umuyaga mwinshi urenze kwemera uw'inkugi ibasha kwihanganira, ngo hari ibintu barikorera mu nyanja kugira ngo ubwato bufate icyo bita equilibre, ni ukuvuga ngo bubasha kutanyeganyezwa n'ibibaye kuri ubwo bwato. Natwe rero igituma tutanyeganyega kuko umutima dufite igitsika umutima, igikomeye igitsika umutima w'umurokore, umuntu w'Imana. Yandikiye Abaheburayo 6:18 wabandikiye yaranditse arababwira ngo kugira ngo ibintu bibiri bidahinduka, ari by'Imana itabasha kubeshyeramo, biduhesha ihumure rikomeye twebwe abakiriye gusingira ibyiringiro byashyizwe imbere yacu. Kababwire bene data, dufite ibyiringiro biduhagaze imbere. Ntabwo ibyiringiro byacu ari amazu, ntabwo ibyiringiro byacu ari ibingibi bahora baduhanurira ngo hari ibintu izanye, hari ibyo ikoze. Tumaze iminsi dufite ibyiringiro biduhagaze imbere. Ibyo byiringiro tubisanga ku 19 mu Heburayo 6 haravuga ngo ibyo byiringiro tubifite nk'igitsika umutima gikomeye kandi gishikamye kinjira hirya y'umwenda ukingiriza hera. Ibaze ni nkaho dufite umugozi uhagaze uri mu ijuru aho Imana iba, ukomeza ubugingo bwawe n'umutima wawe. Ni ibyiringiro bifata umutima ntukuka umutima, kubera yuko
twebwe turiho none n'ejo hazaza. Ntabwo twiringiye Kristo w'ibiryo n'amazu, twiringiye Kristo wa nyuma y'ubu buzima, kuko nababaye mu isi nta kintu Yesu ubu kigaragara wabona Yesu yari afite mu isi gifatika. Icyo yari afite nicyo yaduhaye, amahoro Yesu yari afite niyo yaduhaye. Iyo rero Imana ikuntumaho ngo nkubwire ngo wizere, no kugira ngo ugire kwizera gufite ibyiringiro bifite ubugingo. Ntabwo Yesu yigeze yirirwa yigisha ibitangaza, ahubwo Yesu yajyaga mu ivugabutumwa akigisha amagambo y'ubwami bw'Imana, ariko akibuka yuko abantu bakiri mu isi, akabagaburira bagiye gutaha, agakiza indwara, akazura abapfuye. Ariko ntabwo intego ya Yesu ari ukuza gukora ibitangaza, kubera ko yaranavuze ngo hari benshi bazaza gukora ibitangaza mu izina ryanjye. Hari n'abandi bakora ibitangaza rwose batari na Yesu. Ibintu by'ibyifuzo ufite hari umuntu abigusubiza kandi akaba atari n'Imana. Icyifuzo cyose ujya wumva ufite ni icyifuzo kino muri ubu buzima, hari uwakigusubiza pe, ariko ntabwo kuba gusubije icyifuzo ufite aba ahindutse Imana. Ibyo rero abantu batafite, ibyo abantu bataguha biba muri Yesu, ni ibyiringiro bifite ubugingo biheshwa no kwizera Kristo, kandi bikaba bizakomeza nyuma y'ubu buzima. Nibyo Yobu yari afite. Yobu burya yari afite ibyiringiro bifite ubugingo, kuko amaze guhura n'urupfu rw'abana be bapfiriye rimwe, ndetse n'abagaragu bakamushiraho imitungo igashira. Yobu yaravuze ngo naho napfa nyiringira. Yasubije umugore we wari umubwiye ngo kuki ukomeza kwiringira Imana kandi urwaye urapfushije abana. Yaramubwiye ngo nzi yuko umucunguzi wanjye ariho, ukana amaherezo azahagarara mu isi. Nguru wanjye numara kubora ngo nzareba Imana mfite undi mubiri, ngamaso azayireba nayanjye. Reba kubona Yobu atangira guhanura umuzuko, ntaho yari yarabyumvise, ariko ibyiringiro biri muri twebwe bihita bitubwira ngo uruhu ruzabora tubeho. Urumva turi abantu boroshye, niyo mpamvu udakwiye guhangayika kuko umutima umere nk'abatagira ibyiringiro. Twebwe dufite ibyiringiro biruta ibyo ab'isi bose bafite. Yandikiye Tito Pawulo ibice 13, yaramwandikiye, yaramubwiye ati dutegereje ibyiringiro by'umugisha, ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo, ari we mwami Mana yacu ikomeye n'umukiza. Dutegereje ibyiringiro by'umugisha, ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo, ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza. Iri jambo rivuga kugaruka kwa Yesu riboneka inshuro 318. Ni ukuvuga ko hafi nka buri munsi muri Bibiliya harakubwira ngo hari ibyiringiro by'umugisha bera bazabona. Ngewe mu bintu binezeza rero, binezeza kuruta ibindi byose, nuko natangiye urugendo rujya mu ijuru. Kuba narutangira kugeza uyu munsi, ibyiringiro byanjye ntibijya bicogora. Ntabwo ndeba kubiboneka, ndeba kubitaboneka, kuko namaze kumenya ko ndi umunyamugisha, kubera ko namaze kwakira Kristo akampa amahoro isi datanga, akampa ibyishimo ndakura kubigaragara, nkaba mbeshejweho no kuyizera, kandi kwizera kwanjye kukamfasha kubw'Umwuka Wera n'ijambo ry'Imana numva, kugira ngo nkomeze urugendo. Niyo mpamvu nanjye nkubwira ngo ngwino ukomeze wizere Imana uyiringire, nuko manzi ko ibi byiringiro ntabwo bikoze isoni. Cyakubwira ko kabira bazataha rero, abira bazataha, ubuhamya burahari. Yesu ubwe yarabyivugiye rwose. Iyo mvuga kuzava mu isi ntabwo ari amagambo yo kuvuga ngo bizabitangira ari ubwa mbere, n'abahamya barahari. Usomye Yohana 21:22, Yesu yaravuze ati nukuri zaza kubatwara mbavane mu isi. Yesu yarabyivugiye. Iyo ugiye mu byakozwe nko mu cyayo cya mbere 11, usanga ubwo Yesu ajyaga mu ijuru azamurwa, abamarayika baragiye babwira abagabo, intumwa zari zisigaye zireba Yesu, baravuze ngo uko mubonye igihe niko azagaruka. Yesu azagaruka ndetse ari vuba kuza gutwara itorero, kubera ko ibimenyetso byo kuza kwe byose byaragaragaye. Na Pawulo yarabivuze mu bice 3 mu Bafilipi 20, yaravuze ngo naho twebweho iwacu ni mu ijuru. Umva rero, abera bazataha. Uyu mwitozo wo gutaha abantu bava mu isi bajya mu ijuru ni umwitozo wageragejwe, usanga bigaragara ko ugaragara ushoboka. Iyo usomye mu Itangiriro 3:21, Bibiliya iravuga ngo Enoki ngo yarimuwe ntiyagaragara. Nushaka gusoma Itangiriro 5:24, Enoki yagiye mu ijuru ngo kuko yizeye Imana, agendana n'Imana arakiranuka. Igihembo Imana ubundi zaha abantu bayizeye no kubajyana mu ijuru, nta kindi buriya. Kumva nkubwire, mwimbye yavuze ngo kandi nasezeranyije guhora ngukurikira, abagukurikira yuko uzabageza mu ijuru bahora nayo nawe.
igihembo Imana izaha abizeye ni kubageza mu ijuru bakabana y'amahoro. Ntabwo ibihembo byacu biri n'ahangaha. Enoki rero irazamuwe nk'igihembo cy'abanyakwizera. Undi wa kabiri wazamuwe ni Eliya mu bice 2 wa mbere kugeza 12 mu gitabo cya 2 cy'abami. Eliya yarazamuwe. Eliya muzi ko twasanze ko ari umunyakwizera mu minsi yashize twabiganiriyeho. Nta kindi gihembo Imana yabona yaha umunyakwizera uretse kumuzamukana. Eliya we yagiye ari muzima, aragaragara na sezera. Hari n'ubuhamya rwose bwo wamusigariyanye umwitero witwa Elisa. Eliya yarazamuwe, arazamuka aragenda. Na Yesu yarazamutse ku mugaragaro. Igice cya mbere cyakozwe n'umurongo w'9, Yesu nawe yarazamutse. Mu yandi magambo rero, abera bazataha. Ngibyo ibyiringiro by'abizera, ngibyo ibyiringiro dufite. Birebye Aburahamu, ngo Aburahamu yabaye mu mahema, ngo yahoraga we n'abana bababwira ngo hari umudugudu ndi gutumbira Imana yubatse kawurema. Ba Mose twabonye ubuhamya bwabo n'intwari zo kwizera ni nyinshi. Ndashaka kumbwira ngo ibyiringiro bizima abera bafite nuko bazabona Yesu bakunda batamuzi. Gukunda Yesu utamuzi, ibyo nibyo bita kwizera. Ibyo gukunda Yesu nk'umufiance wawe utigeze ubona, ukumva ntiwakora n'icyaha kubera ko yanga ibyaha kandi yapfuye kugira ngo ukiri icyaha kujyane mu bwami bwa se. Ibyo nibyo bita kwizera, ufite ibyiringiro bifite ubugingo. Iyo usomye rero mu Baheburayo umurongo wa 11 igice cya 11 umurongo wa 15 n'uwa 16, dore ukuntu Bibiliya ivuga. Bibiliya ivuga ngo abantu b'intwari zo kwizera, hega nta kindi abantu bizera uretse murizera ibiki bindi ibyinanga ko mubizi ko bishirana no kwifuza kwa kw'isi. Yaranditse nyine mu Baheburayo 11 umurongo wa 15 ngo abo bizera iyo baba barakumbuye isi bavuyemo, baba barabonye uburyo kwisubiramo. Ni ukuvuga yuko umuntu wizeye aba yaravuye mu isi. Pawulo yandikiye Abefeso mu bice 2 yaravuze ngo ituzurana nawe, itwicazanya nawe. Mwamuzi ko buri abantu bizera baba mu isi ebyiri icyarimwe, bari muri iyi si kubera ko bagifite ubutumwa bwo kubwira batizera yuko Yesu azaza, ariko kandi bari no mu isi y'umwuka. Iyo baba barakumbuye isi bavuyemo rero, baba barabonye uburyo kwisubiramo. Ni ukuvuga ngo gusubira mu byaha birakoroheye. Aho ni warakije ukamenya Imana, ushatse gusubira mu byaha, iyo nzira irakinguye. Ibyaha birahari ndetse biracuruzwa, biramamazwa. Ushatse gusubirayo birakoroheye. Ariko birika tubwira ngo ariko noneho ngo barashaka gakondo ushaka icyo gihugu kuba cyiza, ngari gakondo yo mu ijuru. Umva ikintu cyanejeje rero, cyo gituma Imana idakorwa n'isoni zo kwitwa Imana yabo, kuko yabateguriye iki? Umudugudu. Ibyiringiro byacu ntabwo bishingiye kuri ubuzima bwa none. Ndagira nkubwire rero, kugira ngo ugire amahoro n'umunezero uheshwa no kwizera kubw'Umwuka Wera, no kwibuka yuko uri umushyitsi n'umwimukira. Amaganya akaba make, uraganya ngo bigende bite? Yesu urimo nturi wa mbere bibayemo. Abo utari kubona bahari abantu babaye nutajya ubona batakiriho. Hari igihe nawe uzaba utakibukwa, utagihari, none uzaba uri hehe? Abanyabyaha rero ntibazi iyo bazajya, bamera nk'amatungo bagazapfa nk'amatungo, kuko itungo rirarya rikabaho rigapfa rikarangira. Ariko bo kuko bafite ishusho y'Imana bazajya kubazwa ibyo bakoze. Ijambo ry'Imana twumvise rero riduha ibyiringiro by'ubuzima bw'ejo hazaza. Niyo mpamvu tudakora ibyaha rero, kandi kudakora ibyaha tubiheshwa n'ijambo ry'Imana n'imbaraga z'Umwuka Wera. Bibiliya yatubwiye ngo abo bapfuye ngo batarahaga byasezeranijwe, ngo bakabirora biri kuri cyane, ngo bakabyishimira, ngo iyo bashaka gusubira mu byaha bari kubona uko basubirayo. Ngo ariko barashaka gakondo icyo gihugu kuba cyiza ariyo yo mu ijuru. Ngo biye kubera iyo mpamvu rero Imana yacu ntikugwa n'isoni zo kwitwa Imana y'abayizera. Kubera iki? Duteguriye umudugudu. Muri iyi nyigisho rero y'uyu munsi wo kuwa 4, sinzi ikiguhangayikishije, ariko Pawulo yabwiye Abatesalonike ngo mutabara nk'abatagira ibyiringiro. Ni ukuvuga ngo ibyiringiro bituma tutababara ni ukumenya ko mu isi duhari turabagenzi. Umushyitsi rero muramuzi, umushyitsi abiwanyu mu rugo uko yitwara. Turi abashyitsi, turi n'abimukira. Iyi si iwacu, twayihozemo cyakora kera tutarakizwa, dukora nk'ibyapagani bararikira. Bukeye twakira Kristo atubera umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu. Tumaze gukizwa twakira ibyiringiro bizima. Niyo mpamvu amahoro yacu afite ishingiro. Kwizera kwacu gufite ikigutsika, dufite imigozi igufashe. Imana yacu iravuze muri iri jambo ngo ntabwo ikorwa n'isoni zo kwitwa Imana y'abayizera. Kubera iki? Nuko ibyo yatubwiye bihari, duteguriye umudugudu. Umwanya tugiye kuza dusenga,
ntabwo nzi icyaguciye intege, ntabwo mbizi, ariko amaso y'umwuka atuma tubona iyo tujya. Pawulo yaravuze ngo urugo rw'Imana ngo ajya runyereka. Imana igitwereka mu ijuru twumva umunezero turawubonye. Niyo mpamvu Yesu aza gutwara itorero. Uretse ko tumukono tutamuzi, uragira ngo yareka kuza kudutwara. Bayobo bapfuye bo banapfuye ataraza no mu isi, ariko baravuga ngo nzi ko umucunguzi wanjye ariho. Yabivugaga ryari? Yobu mu gitabo cya mbere cyo muri Bibiliya cya kera cya Yobu kibamo. Ni ukuvuga ko abantu b'abanyakwizera babonaga Yesu ataraza, bakamwizera bataranamubona. None twebweho yaherutse inaha, murabizi ko yaje akabina akapfa akazuka akajyanwa mu ijuru, kandi umwuka wera yarasutswe mu isi kugira ngo atsinda abisameze by'icyaha. Mvaro nkubwire, ningaruka ngusengera wongere usubire mu nzira ijya mu ijuru, wongere ujye unezezwa nuko Yesu azagaruka, amahoro akurema ari menshi. Mwese mushobora kubabara, niko Yesu yavuze ngo muzababara mu isi, ariko nubwo tuzababara dufite ibyiringiro bizima. Buriya urugendo rwose rurambye rusaba ko nta kintu kikuremera rugenda witwaje. Ibyo muga sinzi nwabyumvise. Umuntu wese ufite urugendo rurerure mu kintu yirinda no kwikorera ibintu muri urwo rugendo bituma adashobora kwihuta. Buriya rero muri iyi nzira ijya mu ijuru kugira ngo uzayigendemo neza, nuko wiyambura ibikuremereye. Kandi Yesu yarabivuze neza muri Matayo 11:28, yaravuze ngo yemwe abarushye n'abaremerewe ni munsange. Ndagira ngo mu gusengera ngutegura niteguye gusengera ni ibiki bikuremereye. Ibyo bikuremereye bishobora gutuma udakomeza kugenda. Umwanditsi wandikiye Abaheburayo 11:1 iravuze ngo natwe ubwo tugoswe n'igicucu cy'abahamya bangana gutyo, cyangwa se bangana batyo bajya twavuze kare n'abandi tutazi, kwiyambure ibituremerera byose. Mu bituremerera harimo n'icyaha rero. Ngo n'icyaha kibasha kutwizingiraho vuba, dusiganirwe aho dutegekwa twihanganye. Dushobora kujya mu masiganwa wikoreye ibintu. Kujya ujya mu masiganwa, muzareba abantu bakora amasiganwa biruka, muzasanga kenshi bambara inkweto bita supress, biva ku ijambo supre, kuvuga ngo zoroshye. Nta muntu afata ibyo nkweto izo dukunze kwita bote. Bote ni inkweto zijya bajyana mu bitaka no guhinga ngo zirukankane. Abantu bajya mu masiganwa bambara imyenda iri supre, imyenda yoroshye itaremereye, bakambara inkweto zoroshye zitaremereye kugira ngo iryo rushanwa n'iryo siganwa bataremerezwa n'ibibariho. Uyu mwanditsi rero yaranditse aravuga ngo 12 mu Baheburayo 1 ngo ubwo tugoswe n'igicucu cy'abahamya bangana gutyo twiyambura ibituremerera byose. Hari ibituremerera byose rero ni amaganya y'isi. Noneho arongera ngo n'icyaha kibasha kutwizingiraho vuba. Ibintu biremerera umugenzi ntakomeze kugenda ni ibintu bibiri: ni amaganya, ubwihebe, ukongeraho n'icyaha. Kandi kwibutse ko ayo maganya, ibyo bikuremerera byose bikujyana mu cyaha. Iyo ufite icyaha rero ntabwo ujya mu ijuru ngo wumve bikoroheye, kirakuzinga. Ariko yavuze ngo mwiyambure ibibaremereye, kandi mwiyambure n'icyaha kibasha kubizingiraho. Kwibutse yuko birivuga ngo ufite ibyiringiro ariboneza nk'uko n'uwaduhamagaye aboneye. Ngiye kugusengera mu kanya, ufite ibintu bibiri bishobora kuba bikuziritseho bikwizingiraho. Ntabwo worohewe, ntabwo kugenda bikorohera, kujya mu ijuru birakugoye kubera ibintu bibiri kandi bishobora kuvaho. Icyambere, amaganya y'isi n'irari ry'isi no kwifuza iby'isi. Ntabwo kwizera bitubuza gukora, tujya gukora ko dufite ibyiringiro. Umva nkubwire, ntabwo twigisha abantu kutajya gukora, kuko gukora si icyaha. Nibuke yuko muri Edeni, mbere yuko icyaha kibaho, mbere yuko Adamu na Eva bakora icyaha, Imana bahaye inshingano yo gukora. Gukora rero ntabwo ari icyaha, gukora ni umugisha, ni imwe mu nshingano dufite. Ariko dukora nk'abafite ibyiringiro. Abajya ku ishuri mukajya ku ishuri nk'abafite ibyiringiro, abacuruzi mugacuruza nk'abafite ibyiringiro. Muri byavuze ngo ni kuki turizwa n'ibyago biriho ari bigihe gito, ku buryo mbese umuntu abona mu mirimo yawe ukora nta byaha bibamo, kubera yuko wowe ntabwo uri uwinaha. Ukarya ibyo ubonye, ukanyurwa n'uko ubaye, ukanyurwa n'uko usa, ukanyurwa n'ibyo ufite, ukanyurwa n'umugabo wawe, ukanyurwa n'umugore wawe n'abana bawe. Ntujye gushaka ibintu by'umurengera, kandi iyi si n'ubundi usazayihoramo. Umva rero, bimwe mu bituma abantu badakomeza kugenda ni ukwiyambura, ni uko baba bafite ibintu bambaye
by'amaganya y'igisi. Cya kabiri ni icyaha kizingira ku muntu. Ariko nyemerera niba ufite icyaha umenye ko icyaha kinesheka, kandi mpamya ko niba uri umuntu ujya mu ijuru ibyaha bimwe warabyihannye nubwo hari ibindi wasigaranye. Kankubwire rero imbaraga zatumye ureka inzoga n'itabi niba warabiretse koko, hari n'ibindi byatuma ureka n'ibindi byaha wasigaranye. Ntabwo Imana iduha imbaraga zo kwihana ibyaha na sosiyete yanga n'ibyaha byo mu mutima abantu batazi. Hari imbaraga zo kubirekura bikatuvaho. Muri byavuze kugeza ubwo nageze ahantu heza hangira umumaro, aho umutwaro kuva ku mugongo. Ntiwajya mu ijuru utorohewe. Ugomba kuba rero uri mu isiganwa, kuko yavuze ngo dusiganirwa aho dutegekwa. Ntiwajya muri isiganwa ryo kujya mu ijuru wambaye inkweto zikuremerera, wambaye imyenda ikuremerera. Ni ukuvuga ngo kugira ngo umuntu ajye mu isiganwa yambara imyambaro itaremereye. N'amagare nayo mwari yabonye abakora isiganwa ry'amagare, ntabwo ari amagare yose ajya mu isiganwa, ni amagare yoroshye. Muzabe ukuntu ya magare aba ameze niyo atuma ukora isiganwa. N'imodoka bakoresha mu isiganwa si imodoka zose, ni imodoka zamenyereye amasiganwa zitaremereye. Nawe rero ndakwinginga kubw'ubutumwa bwiza umaze kumva ngo unyemerere ugura umugenzi ujya mu ijuru wiyambura ibikuremerera. Tujye gusenga mu kanya, ariko mbwire 13 Mabihora 14 haranditse ngo kuko hano tudafite umudugudu uhoraho ahubwo dushaka uzaza. Ndabizi rwose yino mu isi umuntu adafite aho aba, abantu babategura amasaziro yabo kuko ejo bazasaza, kandi nibyo koko. Ariko nkubwire ntabwo ino dufite ahantu ho kuba hahoraho. Muri byavuze ngo ni haibezira bazajya kuba. Yabahanura baravuga bati muri Canada, tiri muri Amerika, ni mu Burayi, ndi kwiteka avuze. Nkubwire nta ahantu hose ku isi nimbura buturo, nta hantu heza habaho ku isi, nta hantu heza, ahubwo abantu bagiye batubeshya ngo hari ahantu heza hahari. Muri byavuze ngo nta hantu hatanyirwa n'umubisha, nta ibi twabihungira. Nkubwire rero yaranditse umwanditsi ngo kuko hano tudafite umudugudu uhoraho ahubwo dushaka uzaza. Nukuro tujye dutambira Imana iteka gitambo cy'amashimwe tubeshejwe na Yesu Kristo, ari cyo mbuto z'iminwa yacu ihimbaza izina ryayo. Ntabwo dufite umudugudu uhoraho. Uyu mwanya ndumva nagusengera. Twatangiye tureba ko dufite ibyiringiro bifite ubugingo. Kwizera dufite rero ni ukwizera guhesha ubugingo. Gusengeye rero ukanyemerera ukiyambura ibikuremerera birimo amaganya n'agahinda, ukaniyambura ibyaha bikwizingiraho, wajya mu ijuru bikoroheye. Cyangwa gufi mu mutima wawe gusengera Imana. Ndabizi ireba imbere ntabwo ubona uko bizakurikirana kandi binakureba, ariko Bibiliya yatubwiye ngo ntabwo Imana ikorwa n'isoni zo kwitwa Imana y'abayizera. Bikubera uko wizeye kangusengere. Mwami Yesu, nyemerera ngushimire ko dufite ibyiringiro bizima abarokore bahawe, biduhesha ibyishimo n'amahoro bwo kwizera kubw'imbaraga z'Umwuka Wera twahawe. Ijambo ryawe ni ukuri, ijambo ryawe ni ukuri. Dufite ibyiringiro bizima, kandi twamaze kubona ko Abatesalonike bari bababaye. Arababwira Pawulo ati mutababara nk'abatagira ibyiringiro, ahubwo mujye mumaranisha imibabaro kubwirana mu magambo. Muri ibyo nabasubiramo aravuga ati ntereye umusozi ndaruha, bambwiye ko Yesu azaza ndaruhuka. Ikintu kiruhura abarokore bakagira ibyishimo n'amahoro bidashira ni ukwibuka yuko ino badafite umudugudu uhoraho, ari abakitsi n'abimukira. Kwizera tuvuga Mwami mu ijambo ryawe ni ukwizera kuduhesha ibyiringiro. Yohana yaravuze ngo hari ibintu Yesu yakoze byinshi, ariko ngo byakorewe kugira ngo abantu bizere Kristo ko ari umwana w'Imana, niba bamwizera bahabwa iki? Ubugingo buhoraho. Ndasenze rero nzi neza ko iri teraniro turimo ari rinini cyane, ntabwo umubare w'abantu bateze amatwi kino kiganiro nzi ukuntu bangana. Ariko icyo ndashidikanya nuko ijambo ryawe ari rizima. Hari uwari ucitse intege, hari uwari unaniwe, hari umuntu wari uremerewe, ariko igituma aremererwa nuko atibuka ko Yesu azaza. Ndagira ngo senze mu kwizera hamwe n'ijambo ry'Imana tumaze kumva, sengerera mwene data mushiki wanjye umaze iminsi afite ibimuremereye bituma adakomeza gutambuka, ashidikanya ku rugendo kujya mu ijuru. Bishobora kuba ari ibyifuzo, bishobora kuba ari uburwayi, ariko icyo nzi ndashidikanya nuko Yesu yadubwiye ngo nimunyikoreze amaganya yanyu kuko nita kuri mwebwe. Mana, amaganya yose twari dufite turayakwikoresha kuko ni wowe uruhura abakwiringira, kandi twiyambuye icyaha cyose kibasha kutwizingiraho vuba. Tuzi neza ko ijambo ryawe ari ukuri.
ndagushima ko ijuru ririho, abera bamwe bagezeyo, abandi bari mu nzira, kandi nako tukomeje kugenda. Wazamuye Enoki ku mugaragaro, Eliya umuzamura ku mugaragaro, nawe waragiye mu ijuru ku mugaragaro, n'abera bazataha. Ibyo ni ibyiringiro bitagirwaho impaka. Mana nyemerera ngushimire ko abera bazataha, kandi ibyo byiringiro ntibikoze isoni, kubera ko watwitegura umudugudu. Ndagushimira ko uyu mwanya mwiza duhaye, umugisha bene data bose bashiki banjye bakomeze kugira ibyiringiro bizima. Urakoze Mana mwiza, Yesu ugira neza. Amen. Mwene data rero umushiki wanjye, Imana iguhe umugisha, ndagira ngo komeze ugire ibyiringiro bizima. Zongera guhura kuwa kane utaha, nkwibutsa yuko byose bishobokera uwizeye, bikuwere uko wizeye, kandi nkwibutsa yuko Imana idaterwa n'isoni zawe z'uko uyizeye. Amahoro y'Imana arenza y'umuntu yababwira abane namwe, kandi Imana iguhere umugisha mu byo ukora byose, kuko tukiri iminsi twemereye kuzanirwa n'imbaraga z'Imana. Murakoze, naho utaha. Imana ibahe umugisha. Yari mwene so wambaje Emmanuel, turi kumwe.